magambo akomeye kandi aryoshye afite imva mutima kuri benshi bagaragaje ibyiyumviro byabo bikomeye. Ange Ingabire Kagame yifashishije ifoto idasanzwe yifuriza Perezida Kagame umunsi mwiza w'umubyeyi w'umugabo. Ange Kagame yifurije Perezida w'u Rwanda Paul Kagame umunsi w'umubyeyi w'umugabo, avuga ko yamubereye umubyeyi mwiza ndetse akomeje no kubikora no kumwuzukuru we. Kuri itariki ya 22 kwezi kwa gatandatu mwaka wa 2021, ubwo isi yose yizihizaga umunsi mpuzamahanga w'umubyeyi w'umugabo Father's Day, umukobwa wa Perezida Kagame Paul Ange Kagame yashyize ifoto igaragaza umubyeyi we yicaye hasi yafashe umwuzukuru we wari umwicaye imbere. Kuri iyo foto yafatiwe ahantu hameze nko mu biro, Perezida Kagame yasaga n'uri gukinisha umwuzukuru we wari wasetse bikomeye. Iyi foto Ange Kagame yayiherekesheje amagambo akomeye agaragaza ko Perezida Kagame yamubereye umubyeyi mwiza ndetse akaba akomeje no kuba sogokuru mwiza ku mwana we. Ati "Umunsi mwiza w'umubyeyi w'umugabo ku mugabo wa mbere nakunze, warakoze ku mahirwe yo gutuma mba umukobwa ukunda se kandi biteye ishema, ndetse uri sogokuru mwiza turagukunda." Ange Kagame kandi abinyuje kuri Twitter yifurije umunsi mwiza w'umubyeyi w'umugabo umugabo we Bertrand Ndengeye Ngoma yise mutima wanjye. Ati "Uri umubyeyi mwiza ukunda umukobwa we B, turagukunda cyane, uri intangarugero." Aya nayo ni amagambo akomeye kuri uyu munsi isi yizizaho. Uyu munsi mpuzamahanga w'umubyeyi w'umugabo Madame Jeannette Kagame yavuze ko aterwa ishema n'uburyo Perezida Kagame ari umubyeyi mwiza w'intangarugero. Madame Jeannette Kagame abinyujije kuri Twitter nawe yagize ati "Nishimira cyane ukuntu uri intangarugero ukaba n'umubyeyi mwiza, n'umugisha gukorana nawe inshingano z'ububyeyi mu myaka ibarirwa mu binyacumi ishize, ndetse kuri ubu tukaba dusangira urugendo rwo kuzukuruza. Nta magambo meze yabisobanura uko biri, ni byinshi bikomeye." Iyi foto ya Perezida Paul Kagame n'umwuzukuru we yazamuye amarangamutima akomeye mu bakoresha imbuga nkoranyambaga, ahanini biturutse ku buryo yari yicaye kandi ubona yahuje urugwiro n'umwuzukuru we. Rwamucyo Nsengimana Jean de Dieu abinyujije kuri Twitter yagize ati "Umubyeyi w'u Rwanda na benerwo ishyuke n'umwuzukuru ni wowe watumye abagabo bitwa abagabo ko batekanye, umunsi mwiza w'umubyeyi w'u Rwanda." Umubyeyi w'u Rwanda ni amagambo akomeye yavuzwe na benshi, ariko reka dukomereze kuri uyu. Uwitwa Shongore Akil Indatirwa Bahizi yunze mu rurya rwa mucyo ati "Iyi shusho ibitsa amasomo menshi, guca bugufi, urukundo rusaza ubumuntu, kwita ku muryango n'igihugu utitaye ku cyubahiro isi n'igihugu bikugomba, umubyeyi nyamubyeyi inkotanyi nzima." Na magambo akomeye uwitwa Ha Majesty Branch nawe yagize ati "Umubyeyi ukwiye kandi ubereye Abanyarwanda Imana yaduhaye, nyagasani akomeze arindi intambwe zawe, akugwiriza amaboko agwe kuramba, ukomeze utiyobore, turagukunda." Ni byinshi bikomeye. Mu bihe bitandukanye Perezida Paul Kagame ntiyahwemye kugaragaza ibyishimo aterwa n'umwuzukuru we. Mu kwezi kwa cyenda umwaka ushize 2022, umukuru w'igihugu Paul Kagame yavuze ko kuba afite umwuzukuru ari byiza cyane. Yagize ati "Nari menyereye kuba gusa se w'abana, iyo wabaye noneho na sokuru w'abana ubazamutse mu ntera." Yakomeje avuga ko mu gihe azaba atakiri Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yiteguye gutangira indi mirimo yo kurebera abuzukuru. Ati "Ni umukobwa muzima, arakura vuba, iyo amasaha y'ingendo ataragira hari ubwo niruka nkajya kumusura, iyo nagiyeyo ngenda nka Kagame." Ange Kagame yibarutse mu kwezi kwa karindwi umwaka ushize 2020, ni nyuma y'uko yashyingiwe tariki ya gatandatu z'ukwezi kwa karindwi umwaka wa 2019 mu birori by'imbonekarimwe byari bibereye ijisho mu buryo bukomeye. Ni byinshi. Iyi foto ya Perezida Kagame yavugishije benshi amagambo akomeye. Ni amagambo Perezida Kagame yagaragarijwe ubwo Ange Kagame yashyiraga hanze ifoto ikomeye igaragaza Perezida Kagame asabana n'umwuzukuru we. Murakoze cyane ni Iwacu Rwanda mu busesenguzi bwimbitse ku nkuru zikomeye. Twagarutse kuri byinshi kandi byiza. Ange Kagame yifashishije ifoto idasanzwe yifuriza Perezida Kagame umunsi mwiza w'umubyeyi w'umugabo Father's Day. Murakoze cyane. As 21st century officers you will mwebwe nk'abofisiye bo mu kinyejana cya 21 muzakorera akazi kanyu ahantu no mu buryo bugoranye, ndetse no mu isi isa n'iyamaze kuba umudugudu. Kubera iyo mpamvu rero murasabwa
guhora mureba imbere mugenzura imbogamizi zose ndetse n'amahirwe ashobora kuboneka mufatanya na bagenzi bacu bo mu karere ndetse no hanze ya karere mu rwego rwo gushaka ibisubizo by'ibibazo mu buryo nyabwo and beyond in order to address them successfully. Perezida wa Repubulika kandi yanenze abashyigikirwa n'ibihugu by'amahanga mu guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Particularly in our case, there have been even by'umwihariko ku ruhande rwacu hari abantu basoje amasomo yabo nk'uko namwe mubikoze uyu munsi ariko ugasanga hari igihe bisanga mu makosa ubwabo bakoze ndetse rimwe na rimwe kandi mu buryo bufatika ugasanga ayo makosa agize ibyaha bihanwa n'amategeko hanyuma abo bantu bagahungira mu bindi bihugu byitwa ko ari abafatanyabikorwa bacu bagerayo bakavuga ibinyoma byinshi nyuma ndetse bagahabwa ikaze hanyuma kandi abo bantu barangiza bakishora mu bikorwa biteza umutekano muke mu gihugu cyacu ibi ndabivuga kubera ko ibi bikorwa kenshi bisa n'ibimaze kuba akamenyero ndetse ugasanga hatetaye ku nshuro ubisobanuye kuri aba bitwa ko ari abafatanyabikorwa bacu ugasanga birarushaho gukomeza It seems to go on and on and on with our partner. Matter is upon France to decide what they think is best for them. Kingenzi nuko ufaransa ukora icyo ugumva kiboneye. Ikintu kibi nakora kandi nifuza gukora no kugira nsaba gusaba imbabazi. Ndabibarekeye. Biba byiza iyo bikozwe ku bushake kandi isi yose niyo izareba ibyo bakora. Yambwira abantu ko u Rwanda rwacu Perezida wa Repubulika Paul Kagame hageranye intera u Rwanda rugezeho n'umuntu waguye mu ndiba y'icyobo akagerageza kukikuramo ariko ku rundi ruhande hari abantu bagerageza kumusunika ngo asubiremo mu kiganiro yagiranye n'abavuga ari kumvikana mu ntara y'Amajyaruguru n'Iburengerazuba kwa 11 Gicurasi 2021 inyakinama umukuru w'igihugu yavuze ko bagerageza kugira nabo u Rwanda barimo bahungiye mu bihugu by'amahanga ndetse n'abandi bake bari imbere mu gihugu basebye igihugu bakoresheje imiyoboro y'itumanaho imbuga nkoranyambaga kuba ari mu bihugu by'amahanga umukuru w'igihugu avuga ko nta ntera bashobora kugeraho iruta iyo bariho mu Rwanda aho bagiye hose nta n'umwe rutoki umeze neza kurusha uko yagiye nta n'umwe rutoki niba hari uwo muzi muzambwire nta n'umwe byahiriye bamwe bari abaminisitiri abandi bari abayobozi b'ingabo ba generali ariko muri abo bose n'uwo agiye akora akazi k'ubushoferi yageze hanze arakabura rusange Perezida Kagame avuga ko inzego z'umutekano arizo zikora ibikwiye mu kuburizamo ibikorwa by'abatifurizi neza u Rwanda ariko ku rwego ruhanitse akazirikana uruhare rw'abaturage abandi urabazi ababa mu bihugu by'abaturanyi bafashe imbunda ngo bashaka kurwanya ngo bakureho ubutegetsi kubabaza n'ubwabo muri abo ngabo hasigaye imbarwa abandi bose babigerageje dufite factory izine bajyamo ikabashyiraho bagomba kujya yazine the factory mbona bamwe twavuze tujya ni RDF ni national police umutekano ariko abo bajya kwitabazwa abaturage bakoze akazi kanini cyane abaturage nibo babanza nibo murongo wa mbere nibo ubanza kumenya abo bantu ndetse bagahangana nabo
abandi bakaba bakabohereza kuri izo nzego zindi. Hanyu ikiganiro Perezida Kagame yagiranye n'abavuga ari kumvikana barenga 300 mu ntara y'Amajyaruguru n'Iburengerazuba, cyarangwa hanini no kwishima ibikorwa by'iterambere bigenda bigerwaho ndetse no kwiyemeza gukuraho inzitizi zidindiza ibikorwa bigamije iterambere ry'ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage.